Mama aranyumva, aranyumva. Ikibi nuko byaca kuri musaza. Odi, mama Sandra. Kumva hari ibintu biri gusakuza mu mutwe. Ko noneho ndumiwe ko ari ku rugo rwa mama Sandra. Aha ni mu isoko. Bambwire sister. Hari ahantu nshaka kuzakujyana. Ariko uyu mukobwa Mishu se? Mishu. Sha twariganye, ankopeza, agira umva ankorera buri kimwe cyose. Wajya kubimbwira. Sinajya mbikubwira. Ako buriya we wazatereta mama, ariko ni wowe uzamwanga. Mishu akajya aba hano kuko wagiye kujya kaminuza, urumva? Noneho akaza kuba hano iwacu. Akaza kuba hano. Noneho njyewe akajya anyigisha. We mama ntabwo akumva. Njye ntabwo njye urakoze cyane. Ngiye kwa Purayime. Ngiye gusiga uri gutora umuceri n'ibishyimbo. Ese mama ntabwo ari kunyumva? Oya, yagiye kuryama. Ahubwo se ko nabonye agenda? Hari umuntu Kararo wamuhamagaye aramubwira ngo amusange mu mujyi. Wasanga arahise ajya. Ahubwo baragira ngo atubwire ngo agiye kuryama atubeshye. Ubwo yahise agenda, umuntu yari yamuhamagaye ngo agihutse. Hakoze ko ari byo. Mama adahari. Bakakwipangira Yewe ibyo akosema kumbwira. No ku gasoro. Aha. Ngaho mara. Nawe. Mishuki yaza. Ubuzima bwacu. Ubuzima bwacu. Ntabwo nakwimasiye. Oya. Igira hino. Ndarwaye ntabwo nshaka fanta. Yego. Bimate. Nenge kukuzanira. Ariko wanyweye. Uzanyuzamo ijisho. Ndaje. Urasanga bamazemo ntacyo. Ase ko mama yafunze. Ariko wa muhungu ugira amatwi yumva ntiwumva. Mama ntabwo afite ko hari umuntu wamuhamagaye yagiye kumureba mu mujyi. Kanigire mu gikari. Karame. Sibe mama wakwemera ko hano we. Mama aranyumva, aranyumva. Ikibi nuko byaca kuri musaza wanjye. Ariko rye mbivuze. Hano we hakabaye ko hahiye. Njye kubibwira mama. Bimwumvishe. Ariko biragoye. Mishu. Mama wanjye buriya ni njye yumvira, ariko musaza wanjye wese akazana igitekerezo ngo agiye kwiga kaminuza. Umuriro wakwaka mu rugo, ariko njye ntibimurukaho. Gukomanga sinzi. Kandi mwana bifata ibyanga sinzi. Saba mbanga. Waje aragiye. Nyina arahagutse aragiye. Sando nawe aragiye. Cyangwa n'aba nama yiwe. Je bagende ibyo bagiyemo ntibirarangira. Kandi umwe nimwe. Arimo nakora akangaka shaka. Kakomanga. Saha ntabwo uruharira. Reka ninjire. Burya hano harimo umuntu. Ntakomanga, use nuko utari wanyumvise ra. Ubwo se wowe uteye uturuka. Umeze ute se? Ndashima Imana. Hanyuma se mama wawe Ngerijwe. Gukomeza agahamagara wumva ntunamwitabe ntunavuge ati reka ndebe. Ntabwo nari nakumvishe munyihanganire. Mama wawe uje isari? Ntabwo mbizi. None se uba hano? Ariko se uragenzwa n'iki? Wowe subiza icy'ingenzi ntabwo gikureba. Dogede pashi. Dogede pashi. Nawe ariko ntukurebe. Ushaka kumwana kuzana ibyana? Ubundi hano mupfana iki? Abantu byari ibibazo gusa. Ubundi mupfana iki? Njye nibere mu munezero uranza n'ibyo bibazo. Ibyo bibazo se ngenda Oje yaba yaragukumbiye cyangwa mushiki we se? Ngo oji? Cyangwa mama wawe? Oji se muzanye mama. Waba unzi se? Nakumenya ngo bimarire iki? Ntanjye bishumva nakumenya ngo bimarire iki? Urugo ruragenderewe. He. Uru rugo ruragenderewe. Aho kureka mucyane. Kubera ko uru rugo ndabona ariko ndaza kuganiriza mama w'abana. Kutamundushaho ubuzare se? Uko mukobwa. Reba uko ungana uko. Umuntu ufite amabere ungana gutyo, usa gutyo, ukaba ushira isoni, urabona bizakugeza ku ki? Hey! Kuba ndi mwiza se bigutwaye iki mukobwa? Umva rero mubwire madamu, ntuze kundukira aho ngaho. Urabyumva neza? Ntuze kundukira aho. Mama Msharimara. Mama Sando. Hello. Hodi, Mama Sando. Ariko none naragenze ndabona. Hano habaye mu ihuriro kandi wabishaye. Hano habaye mu ihuriro ry'abakobwa. Ibyo ntabwo bikureba. Ni karibu rata. Yego. Hano hari inshinzi y'umukobwa yanyoye. Icara nawe urayibona. Ibira kwa Mama Sando noneho byanyoye ubwoko bwayo, nimba nabifata nk'iki, nimba nabifata gute, umva. Uno mukobwa nahasanze. Nimba ngo yitwa nde? Ibyo byo kumumenya si ngombwa. Se yaturutse he? Ntabwo mbizi, naje nsanga yicaye hariya. Nari nje kwirebera mama wa Sando. Nabuze Sando, nabuze Oji, ubwo busanzwe umukobwa araho. Arandutse koko. Arandutse aranyandarika. Ndabona mwese muri abanyabibazo muvuye mu bantu. Ati kanenge kashira isoni ntabazishira. Urabibona? Mama Sando arabizi. Muri kumva biryoshye. Urugo ahubwo ruragenderewe. Aho urabizi? Urangiye bari. Ariko se madamu, ko numva uri kuvuga ngo urugo ruragiwe kandi nawe wabujemo ntawe urimo. Ndi madamu wawe se? Njye nitwa Kamagaju ni Mutankunanzi. Kamagaju hano bahava kuwira ubwiza. Uramazurwa. Kanene. Ibiri. Umva. Njye nasanze birancanga. Uri kumva? Sinibaza ahubwo uyu mwana Oji yari yifitiye ibibazo. Uri kumva? None n'uyu nguyu yagiye kugerekaho ibindi. Urugo biragiye. Barazanye n'abaje se? Ntabwo mbizi. Nizere ko mama wawe atabizi. Ngo nde? Ngo Oji? Hey! Ngo Oji? Oji se munene unamuzana muri ibi ngibi. Ngaho ndebera isoni ashira. Undebere uko angana, undebere ukuntu ameze. Yaba ari umwana uzi ubwenge. Ndeba neza. Uri kundeba? Wambonye? Imana yanjye. Wambonye? Reka nkubwire. Ibi wandebye. Umva, icara hasi. Ndeba. Icara hasi. Ntabwo wicara. Oji! Sando! Ese ubangiye? Ubangiye. Ese Oji? Ngo Sando. Umva, abo ni abanje. Urumva, abo ni abanje. Ngo? Abo ni abanje. Babakuye? Ahubwo si ushaka kumenya ibyo. Urinde ubimenya. Urinde. Ndi nawe. Njyewe rero mbaye ngiye. Sibyo? Oya wigenda. Ntabwo wagenda. Mama wacu atari yaza ngo adusobanurire ibyo tubona. Oya, nta mayinite nari mfite, reka njye kugura amayinite. Ubundi mwihamagarire, ambwire ko ibintu ntafite amahotisi. Urantiza wowe. Ibyo mbarekana nabireke, yo kwifashiriza umusaza wanjye gutoranya ibishyimbo. Ariko nawe wabigosoye mariye hasi, ni uko nguko bagosora. Ngo ntabwo uko mama agiye kuza. Amagambo agira ngaho toranya. Ese yari yagiye mama mwana? Ariko ubundi wa muhungu ni mpaka kumenya mama yagiye. Umva se, kumva hari ibintu biri gusakuza mu nda. Ntega amatwi. Wasanga ari n'abajura batwinjiranye. Aya sando se mishu ntahari. Kuko amusize mu nzu. Kangenda. Sigara ubitoranye. Ntaribi. Siko numva abantu bavugira mu wasanga ari bya bigore bikundana na mama kubi. Ariko noneho ndumiwe ko ariko urugo rwa mama Sando. Yego aha se ni mu isoko, aha ni mu kiliziya, turakuna ndeba. Aha ni mu kiliziya, ni mu nzira iyo buri wese acamo. Hajyana ntabwo ari urugo rw'umuntu wabibye. Niko mukobwa wowe Mishu wowe aba baje bati hey umaze kubaza Sando ye nasaka n'amapfa Ntabwo erega biteretse ndabona ese ubundi gahagaze muhagarikiye itora. Mbese muhagaze muhagarara amatora tambuka wicare niba utari budusuhuze. Mva nkubwire njyewe ntugire ngo mva nkumenyere. Ariko Sando bite ko mpagaze wowe ibi ni ibiki mbona? Ni ibiki? Gahunda ikinyabupfura uzaza gusanga zagikura hehe kandi nawe utagifite. Ahubwo ni wowe utagifite. Turi kugaragara mu rugo rwacu. Mumbwire Sando, mumbwire rwose. Nahamagara musaza wanjye wowe akaza akakuribata. So ubundi uwo ni uwe. Ibyo se yakureba. Yego di. Ariko mwaratubonye we mu rugo rw'umugore. Sando. None mukomeze muhagarare we. Mukomeze muhagarare. Raboka. Ugiye guhamagara neza. Uramenye wa gakobwa. Agaki? Agaki? Ariko si umuntu Sando yarareze, ntiyareze, ubundi ibi ni ibiki? Niko Sando koko nawe ugiye guteza umukobwa. Ntabwo bashimamye amahanga muri iyi nzu. Erega bano ni abanyabibazo, iyo ubona abantu wa mugani koko abanyabibazo bawe. Igiki? Iyo ubona abantu umwanda. Ntabwo ibi bintu byakunda. Ahubwo bahereza. Barakina. Agaseko kacu, mutera agaseko kacu. Ngenda bana ariko mu masandaje. Ngo ndavana urukaje ntabwo masandaje cyane. Ngo mama Sando none se uraguma hano n'aba bakobwa bigera za. Ubundi mwabuze amayinite ngo tubatize mu muhamagare. Wambwiye ko nta mayinite akira. Mama Sando akayitwara. Umva mama Sando nazi. Amayinite ndavuga ko nawe ufite. Mama Sando Sando reka ngucire umugani mama wanyu noneho. Uzi neza ko urwishigishiye rusoma. Ngo rusoma we. Reka nkubwire nanjye ufate icyemezo. Ntabwo tunywa ibivuzo. Ndagira ngo nkubwire yuko ndava hano mama wawe aje. Turebe duhagurutse. Erega baricaye. Oje nawe araje. Ajyanira wawe. We ukanyagira abahungu ntabwo nyora. Buriya wabona nawe ufashe icyemezo. Si musaza wanjye. Musaza wanjye. Musaza wawe. Noja bareba. Arabona ari ibibazo byahuriye iwacu. Ariko aba bagore koko baradashize. Barara ahantu n'ibibazo hirya wagira ngo sinzi. Oji uraho. Araho. Ntabwo ubona. Oji mbese utavuga. Yewe. Bajya mu bamureba. Ugeze ngo iki? Mbese we igihe wavugiye ni iki cyane? Wowe sera. Vuga. Nawe vuga ndakumva. Ikamagaju. Yewe mama wanyu. Yewe. Unyibuka. Mama wacu ntabwo azanye n'abantu. Kamagaju se ni Mishu. Yego. Ntabwo mwibuka. Yesu uzanywe ni Yesu. Yewe. Ugira nimero za mama. Basiye ko n'amayinite bafite reka tubatize. Noneho muze tuvugane hanze. Usore. Majyana n'ibyanyu. Mugende. Abanyabibazo bahuye usohoke. Ariko oje. Sohoka utavuga. Buriya. Umva sohoka Sohoka utavuga. ahangane mu rugo rw'iwacu. Yasohoye. Biranejeje. Nanjye nuko wendere. Muzagaruke mama hari. Sibyo? Murakoze. Ako se umva. Nunkenera uzantumire nze tuganire. Uzagaruke mama hari. Ibi se koko nibyo? Byaba se? Nawe urumva? Simbyumva. Ngaho bye. Simbyumva. Twigendere. Uzajye ku rwumva wawe. N'undi munsi shani muzongere guteza akavuyo hano. Reka mbabwire. Ariko reka nongere mbabaze. Bariya ni abagore. Simubeshye ngaruka akana gasha. Mbona nawe. Kamatiyeri. Ngerageza uri mukabizu. Bamuntu. Usanze bantse banjejeje. Bari bari. Nanjye burya naje ninjiye mbona reka bicaye ahangaha umwe yahagaze hariya. Kajya yahagaritse amatora we. Aho usanga umva buriya wabanjije uzi ukuntu bari banjije. Yendaga kunyica. Nani mumanura amagambo yacu. Nagize abaza mumanura amagambo yacu. Reka tuvane mu ngabo. Sando, nawe Turaje. Ako se koko mama agiye mu gitondo uramumbaza nari ndahanga nagendanye nawe ku mugongo. Ese kuki bariya abagore baje bagasakuza? Ari abagore ni abagore nyine. Kubiza hari ikindi cyari kuba kibazo atari ubugambo se. Sha, oya ntabwo bazi. Asi ni ubwa mbere bibaye cyane kenshi. Nyakamura mbibona uko. Buri kanya. Barifata bakaza ngo kumureba, ngo turashaka mu masando, ngo turashaka mu masando. Bafite byinshi byo kuvuga we. Mama nuko ari ubwa mbere babonye. Sando, papa akiriho ntabwo bino byagakwiye kuba biri. Nyine ni akajagari k'urugo rutarimo umugabo. Ntabwo nkawe wahaga wasigaye mu cyumba cya data. Gukora iki kujya kari akajagari kajya kuza mu rugo. Amara ariko nzamurwanirira. Umva se. Papa ucecetse. Umva Sando. Ngiye kwigendera. Ngiye guhinga amafaranga. Aho da. Ibyo none biki none hora. Ngiye kuva hano. Ugiye kuyahiga hese? Nese urabona nzakomeza kuba rwesa amadongo ya hano. Ariko akihanganye, akitonze kuwitonza akama ishashi. Akihanganye. Akihanganyira. Ngiye gushaka uburyo nakwiga. Nawe rwose. Ugiye kwiga? Ngiye gukorera amafaranga. Mama yanze kundihirira. Urumva? Ako ngiye uburyo nakwiga nanjye nzi. Kandi ngiye twarabiganiriye na mama, abe mwumvisha ko ugomba kujya kwiga kaminuza nk'abandi. Akambwira ngo yego, ariko ngo ntabwo yatinyuka kubikubwira. Ngazabicisha mbikubwira. Koko? Sha, umva noneho waba unkoreye imiti. Umva. Ngiye maze mana, urazi mwana. Mama twaricaye turaganira nawe umusaza ndetse akajya kwiga kaminuza. Ngo reka tube tubiretse ariko ngo nzakubwira. Tundi wihutishwa neza. Ngaho ivumbure ryo gukorera amafaranga. Ikintu ngukundira ni uko nanjye nkunda. Reka njyewe mwana ngomba kurwanira ishyaka. Urumva mufite akantu ko kuvuga ngo ntabwo ngo tuvukana ngo ku babyeyi bombi nanje kujya bimbwira ababyeyi bagira amatiku ariko ngeze yabimbwira nyine arabimbwira nk'umubyeyi nkamwumvira ariko mbita aho ngaho nkigendera. Sister, nanjye ugiye kujya kwiga. Vugisha ukuri. Yarambitse ku kwezi agiye kubikora. Reka genda. Arimo kugeza amafaranga yo kugura. Niyo mpamvu nanarwaye akambura. Se Sando Karame ko mwansize njyenyine. Ariko nawe urarambirwa. Wenda mpana musaza nyine utuntu namubwiraga. Ariko se muri kungambanira cyangwa murasohoka buri kanya mwibita mwongera mwibita ko mwansize. Oya ngwino. Reka nze njya kureba sister. Oje waje tukaba tugumanye. Hari n'akantu nakoze ni yo. Munatse twigana. Sibyo? Twigane. Erega nubwo buriya ufite ibibazo ariko ngiye mba nkuri hafi sipirata kandi ndanakwikundira.